En violation du cessez-le-feu, les terroristes du M23-RDF viennent de tirer deux bombes au mortier sur les positions avancées de forces armées de la République démocratique du Congo de Kibumba ce vendredi 6 octobre 2023 aux environs de 13h heure locale, tout en prenant à témoin la communauté internationale, régionale et nationale, les forces armées de la République démocratique du Congo informent qu'en cas de provocation exagérée, elles se réservent le droit de riposte. Fait à Goma, le 6 octobre 2023. Kuri twebwe gengira imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nata ariko twaranavuze ngo ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo ngiyo hano Rwanda Rwanda ni ruto ntabwo twashyiramo ibisasu hirya iyo kuko bafite ibihugu binini bivazo byacu tukabirangiza kandi abamotari nta kibazo bibateye ariko nimushaka ko tutangirira mu Kigali sinzi rebero jari hehe ubwo ni nko kurwanira muri saro yawe hari umwana dushobora kumugwira hari umugore dushobora kumuhirimira hari televiziyo mujye mudusengera nk'ingabo ibiraka byacu tubirangiriza iyo ngiyo Changa jambo. Jambo sana. Operasyon ya kichanga jambo. Jambo sana. Tunamshukuru Mungu vrema kuona tumefika mbaye mjini wetu wa kichanga. Mungu wote mtunge mikono, mtunge mkono kabisa tumupige adui. Kwa majina yangu ni mimi ni Colonel Bigira Bagabo Nzita. Ambaye anaongoza sekta ya tano, anaongoza sekta ya tano kwa chama yetu ya ANDC Hashebare AFDP. Tunamupiga adui na tunamufata mpaka kumrudisha kwa Rwanda. Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 8 z'ukwezi kwa 10 mwaka 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tukaba turi mu bihe bikomeye cyane aho dukomeza kuganiriza abanyarwanda uko urugamba rurimo kuruhagaze uko umutekano mu karere ruhagaze aho tuba tuvuga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho ibintu birimo kugenda bihindura isura ya ntambara karundura abantu bategereje irimo igenda yegereza uti byagenze gute wazarendo mu ntambara y'iminsi 6 bari bamaze barwana na RDF na 23 aho bari bashoboye kuyiruka mu maposition agera kuri 26
harimo za kirurirwe, harimo za busumba, harimo za za kicanga, harimo za mushakya hose bikaba byaratumye RDF yarafushije abasirikare benshi gakomerekeje abasirikare benshi bamwe bakabura nuko babasubiza mu Rwanda aho byari bikomeye koko kubera yuko baba wazarendo bateye icyarimwe haba muri Masisi mu bice byose haba muri Rucuro cyane cyane hari za Kanyabayonga na Kiriya Ndonyi na Nyamwirima ndetse na hari Kibumba hose bahateye icyarimwe ku buryo umuntu bita Paul Kagame na RDF bagendesheje abana benshi cyane bagendesha ibikoresho byinshi cyane ku buryo ku cyumweru ari umunsi wabiri mubi cyane kuwa mbere wabiri mubi cyane kuwa gatatu Kagame decide kongera koherezayo izindi ngabo ariko noneho amakuru twabonye nuko uyu munsi w'ejo hashize kuwa gatandatu n'ukuwa gatanu nijoro RDF yoheje abasirikare bari hagati mu 2022 n'ibihumbi 30. Aha ngaha twavuga ngo wazarendo bakururiye Paul Kagame mu ntambara yeruye na Congo. Nk'uko bisanzwe muri Kigali ntabwo bigize babyumva, Kagame ntabwo yigeze abyumva, niho njya nkuna kubabwira ngo uyu mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda kwa Marshall yayitsindwa akamanika amaboko agasaba uwo barwanaga imbabazi. Niko rero byagenze wazarendo mu ntambara y'iminsi itandatu bakubise RDF ku buryo ibyombo byatakiye muri eta majoro hariya ku Kimihurura kubera ko byavuga birimo biva ahantu hatandukanye murumva muri Masisi bari batatswe rwahinze muri Rucuro byari uko muri Kibumba naho byari uko ku buryo hose batakaga bati ramforo kuna makuru n'umunsi mwe tukatukibona nuko abakomerekeye muri za Masisi cyane cyane hari za Kirorirwe hafi na za Kicanga hariya hose benshi bagishwe mu mazu babuze uko babambutsa akaba nari mfite n'andi makuru yuko hariya Kabuhanga muri aya mugwerere hakomeje kujya kuva ku munsi wo kuwa gatanu hakomeje kugera inkomere nyinshi ndetse n'abapfuye ariko benshi bari inkomere hariya mu rwerere bari buzuye bari banahunze buri Kigali bakanganya bakavuga bati ikarabaye yababaza rendo ingufu bazanye bazivanye hehe niturangara gakeya baratwinjirana acyo cyatumye batangira koheza ingabo kuva kuwa gatatu zakomeje zinjira aho twumvise ko umuntu bita Gumisiriza yaba ari we waje muri Ramforo ubwo makuru dukomeje kubona nuko abagira mu 2023 aribo bambutse mu bice bya za Rwerere bakaba Kabuhanga abandi bakaba baraturutse inyuma zabunaga na hariya ibingibi ni intambara turimo tureba noneho igiye kuba yeruye cyane cyane ko baduhaga amakuru bakomeje ko n'imodoka zizamuka kuva umunsi wo kuwa kane zizamuye bya bikamyo bya RDF bizamuye abasirikare ndetse n'ibikoresho bakomeje kubabona abaturage bakomeje kuduhamagara batubwira uko ibintu bimeze ariko abo bose bakaba banje kugera muri kuri rinye y'urugamba bageze ku Marine y'Ugamba aho igice kimwe cyerekeje muri Nyiragongo ari za Kibumba ikindi kigakomeza kujya gutabara gutanga Ramforo muri Masisi cyane cyane aho bita Kicanga aho ayo kaun hariho hagiye igice kinini cy'abasirikare kwa n'abandi bekomeje berekeza hariya Irucuro mu byukuri ukabumva ko rero bigaragara ko RDF yavuze iti aba wazarendo niturangara gace baratwinjirana niturangara gace birarangiye kandi kuko urebye kuko iyi minsi itandatu wazarendo bakubise RDF M23 bitigeze ibaho mu mezi agera ku 9 ashize kuko urugamba rwari rwihuse cyane ku buryo hari za Kibumba iyo ingabo z'abanyakenya zitatambikamo hagati wazarendo bari bagiye kwinjira muri defense za RDF ibi byose byo twa 2020 tubikurikirana abiyo na 10 mbabwira ndi munyarwanda kazi umuntu bita Paul Kagame wazalendo bazamukurira mu ntambara arakomeza kugira ikintu cyandigabo yemera ko ibintu bikomeye ariko turimo turibaza tuti noneho ko akubiswe na bazalendo fayde sitaraza nta ndege twabona nta bifaro twabona
hazabrindu kwe twabona ya mind special hafi yose nta kwe twabona ibyo byose nta byari byazamo wazarendo kabara kubise mu minsi 6 RDF kajegera muri eta majoro bakajegera murumva ko atari ibintu byoroshye murumva perite bagize abana bapfuye abakomeretse kuri fronte zose kera ko wazarendo bari batakiye amapozisiyo icyarimwe kibumba muri nyiragongo izazanya mwirima kirandongo muri rucuro muri masisi za kiroriruwe za kicanga za busumba hariya hose za nturu hariya hose bahatakiye icyarimwe kandi RDF yakubititse bihagije cyane kuko amakuru rwose navanye mu rwerere ya nukwenda nabereka amafoto n'ibiki byose ariko turabifite inkomere ni nyinshi abapfuye ni benshi ariko muri kote ya masisi bananiwe kureva kiba ari nayo mpamvu habaye lamforo yihutirwa cyane ya urgence abasirikare bahise rwose boherezwa ku buryo bwihuta cyane bakaba banje kugeza muri Congo ariko ibyo tukabyerekana ko noneho rwa rugamba twavuga rushobora kuba rugiye kugera kama Kagame yagumye gayongereza wa 5500 ukabona ko wazarendo bamukururiye mu ntambara kaba dukeka ko mu gihe gito byose bivuze kuza kusobanuka kicanga wazarendo muziko bari binjiyemo umunsi wo kwa gatatu mwumvishije ko kubera iramfo nyine yavuye mu Rwanda wazarendo bakaba bakubise repri ariko iri joro ryo kuwa gatandatu mu ijoro kicanga harimo intambara ikomeye turibuze kumenya uko bihagaze kuko n'uyu munsi wose uko bimeze bigaragara ko izi ntambara no zigiye gutangira kuko wazarendo n'ubwo bari babuze ibikoresho za kicanga amunisiyo zari zabashiranye kuko urumva ntabwo bari biteguye iyo ramfo igomba kuva n'i Kigali bakaba bari bakoze izo strategie kugira ngo bongere bafate ku bikoresho kandi umunsi w'ejo barabibonye ko umunsi w'ejo nyine kuwa gatandatu hashize bakaba barabonye ramforo nyine ituma bakomeza mu rugamba ibyo tukaba tubibona yuko mu by'ukuri rwa rugamba abantu bategereje rugiye kuba nta biragaragara ko Kagame rwose nta gahunda afite yo ku withdrawinga ahubwo avuga ati ntabwo bizashoboka intambara ngo umukozi ari Rwanda hari ariko se nimba wazarendo bamukubise bigeze hari ushobora kwimajina impamvu ushobora kumva ko intambara y'iminsi 6 itumye generali yohereza ingabo zingana gutyo ngo zijye gutanga ramforo mu mateka ya RDF ntabwo twaba tubimenyereye aho bigenda kubera akaba kariya ntambara turimo kubabwira yuko ibintu bikomeye tukaba dukomeje kubona mu Rwanda hari propaganda zivuga ku Burundi nabo barangije kubishyira kuri liste y'abanzi kandi nk'uko mubizi akaba bamaze iminsi deploying ingabo muri Gishwa muri Nyungwe ndetse hafi n'ikibira cy'u Burundi bigaragara ko mu by'ukuri bafite gahunda zo kujya muri side gutera muri side ariko bikomeje kubagura kubera Abarundi cyane cyane kubona ko bahakeneye cyane ibyo turimo turikurikirana rero muri side naho ntibizabatangaze umunsi n'undi mwumvishije hari ibyabaye nuko bamwe mu banyamurenge barimo kuranga banze gukorana nabo ariko mu by'ukuri Burundi akaba aricyo kibazo bahafite kubera ko ubundi bari kwinjira hariya za Rusizi bavugata birangira bakajya muri ya misozi miremire bakajya kudrayininga cyangwa kurejwanya bariya ba red tabara kandi twongeye twibutse ko red tabara hari ba Barundi nyine Kagame yashutse ngo agiye kubahereza igihugu ariko bikaba byamaniye imyaka ikabaye 8 basaziye mu nkambi za Mahama bumva kuri aba nta muntu wigeze ukoreshwa na Kagame ngo agire amahoro n'abanyamurenge nabo barebye kure ariko ari abagogo be ukabona ko ibyabo mu by'ukuri bazabyumva bashaje kandi koko ni mu gihe wagira ngo ntago bigize babona cyangwa bagira isomo iryo ariyo ryose mu ntambara za mbere za CNDP cyangwa za 2023 za bankunda bariya uko byaje kurangira ibi byose ariko ukabona ko Kagame ashaka gusiga akarere agatwitse kuko twumije kwibaza impamvu FARDC nta kindi mu gukora kwese turabizi ko umuntu bita fatia shopping mu bita Kagame ariko munsi wa none wazarendo niba barimo kurwanirira ziriya ntambara FARDC turimo turibaza ni ibiki ariko strategi kuma buriya tuzi neza ko umunsi bizaturika bizaturikira rimwe ariyo mpamvu ubona Kagame
yabonye ubukana bwa Wazalendo ukuntu bamukubise mu minsi itandatu atarigeze ayibona akavuga ati ndabohereza hakurya bibere hakurya ntabwo nshaka ko biza hakuno ariko ibi byose bikaba birimo bitegura ya ntambara karundura tubabwira nyine igomba kuzaba mu karere aha ngaha niho tugomba tukavuga ngo u Rwanda nibyo koko kabikamewe harimo arashaka gukingira umutekano wiwe kandi koko ntagara umutekano w'igihugu ko n'umutekano wewe niko abitekereza ariko hari igihe atekereza kuriya ko yohereza ariya muri Congo FARDC Fati nawe yodarinze bakamwinjira na byagenda gute kimwe kuri kimwe muringana avuga ngo yumana plana ye yankina plana ye Kagame yazanye imikino yo gukina ngo E23 RDF yambutse umupaka wa E23 none Fati nawe yazanye indi strategy yo guha rugari Wazalendo bakarwanya umwanzi ubundi bakamukubita Kagame ati ni FARDC fayacheti reka da twebwe bariya ni Wazalendo n'abaturage barimo kwirindira umutekano ibyo tukabona ko ari ubwo bari kubwira ngo iyi ndyarya ihimwa n'indyamirizi ubwo indyarya ni Kagame indyamirizi ni Faci wihanganye akamubonaho Kainede adresse ako mukamubona yuko aho ibintu bigeze noneho yanambara dutegereje igiye kuba kandi twese tubizi neza ko tazasiga ubutegetsi bwa Paul Kagame ibintu turimo turabibona ko Paul Kagame byamo gukora ari ukwiyahura kandi kuzarangiza ingoma ye ariyo n'amakuru twakomeje kugenda dukurikirana umunsi ku munsi ibintu birihuta cyane FARDC iracecetse suko nta kintu cyo gukora ariko ibi byose guceceka nicyo kibi kuko ibyo mu mapanga ntawe ubizi hari igihe abagabo bazatungurana tukumva imvura z'amabombe kandi ibi byose ntibizabatangaze Paul Kagame we yarangije gufata icyemezo cyo kwiyahura ikibaje niba ari abanyarwanda barimo koherezayo bari abana bose 40,000 ngahe bohereje muri Congo nta kindi uretse kujya kuba ifumbire ya Congo ese barwanira iki ni gakondo yabo no barimo barwanira inyungu z'abamotsi b'ibihugu inyungu z'aba imperialiste bakora na Kagame ariko abana ba Rwanda barimo kuzigwamo bari kumurikiramo ukabona nta muntu ubavugira aho dufite aba generali b'ibigwari njya nkunda kuvuga ngo dufite ba generali Kabadi tukagira ba koloneli Kabadi tukagira ba majoro na ba kapiteni Kabadi barimo kwinjirwa mu ntambara babona neza ko bazatsindwa kandi nyuma y'ibyo byose hazaba Rwanda ibi ni ibintu tumwe gutekereza noneho na ya parlema yagendeye Burundi ya Senegal sinakubwira guverinoma nayo nibaho n'itoro nta bizi ibi byo kwa Semuhanuka tukaba turimo tubona ko ibintu byose kabisa birimo kugenda birindimuka igihugu kirimo kirinjira mu bukene bukomeye cyane mu gihe twinjira mu ntambara zikomeye cyane ariko tukaba tubona ko ikintu bita Faci Felix afite gahunda ndende cyane Kagame yavuze ngo abahungu be ngo barimo baravuguta umuti ariko kigaragara Faci abahungu be barimo baravugutira Kagame umuti ari wa muteye bwo ukabona ko Wazalendo bamukururiye mu ntambara noneho kiwazi kuko umuwe wasikaye bangana kuriya biravuga ko ku mpande zombi barimo kwitayarisha kugira ngo bajye mu mitsi ibi byose tukaba tuzabireba ese hazatsinda nde hazatsindwa nde ariko icyo tuzi cyo ni uko ukuri urwandira ukuri byanze bikunze uratsinda naho umuntu urwandira kujya muri rubaya kubera inyungu z'aba imperialiste n'abamotsi bihugu n'umuryango we kugira ngo arusheho kubikiriramo birengagiza ko ibi byose igihe azaba atakiri ku butegetsi byose bizafatirwa bikazarirwa na rwanda narabyumvishije iby'umuryango wa Bongo ubu ngubu amahoteli amazu afite agaciro ka miliyari y'amayero ngo mu Bufaransa leta y'u Bufaransa igiye kubugira amacumbi y'abadafite aho baba tekereza iyo miliyari y'amayero yo baza kuba barayishoye mu bikorwa bya guverinoma ya Gabon ni investment nini cyane nk'ibyo bajya bavuga ngo Kagame ngo afite miliyoni 600,000 z'amadolari mu makonte yiwe yagiye guhisha hanze umunsi azava ku butegetsi biriya byose bazabifatira bano bana b'ibyo birirwa bagura byose bizafatirwa ariko ngarwe nkababwira ngo banyarwanda nyarwandakazi intambara yanutse ibintu birakomeye mu Rwanda ubwoba ni bwose abaturage ubwoba bwabatashye kuko ni mu gihe abana babo barabasezera
urumva ko iyo bagiye kujya ku rugamba abana benshi bababwira ati turagiye ntabwo tuzi ko tuzagaruka mu miryango myinshi niko bimeze barimo barumva ibiturika muri Congo Wazalendo Abahutu nabo bageraho abana rero basigaye basezeye imiryango yabo bati turagiye ntabwo tuzi ko tuzagaruka kandi koko isasu riri hari arimo yavuze ubuhuha isasu riri muri Congo rimo riravuze ubuhuha mu Rwanda barangeze kuba ibikanje ku buryo rwose n'icyabatera abaturage bari standby gucaho n'ibyo rwose n'abari abasirikare sinzi niba bari tayari nuko bajyana hari ariko ibi byose bikaba bigiye gutegura ya ntambara mbi cyane kandi abanyarwanda tuzagiramo ibibazo bikomeye cyane akaba ari ibintu by'ubugwari kubona igihugu cy'u Rwanda kitagira umuntu wo kugitabara ngo gikize aya makuba Kagame arimo kugishoramo ibyo byose twarabivuze nyamunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza hari abajya bagira ngo harimo imikino ariko ababonaga ko byose bidashoboka niyo murabibona Kagame yarabwiye ati njyewe nihagira ko ngenda igihugu nzagisiga uko nagisanze turabizi ku gihugu yagisanze mu mivu y'amaraso none ukabona ko nawe arimo gutegura izo ntambara kugira ngo niba ngombwa kugenda azasige igihugu gise agisenye nayo byose ukabona ko njya mvuga ngo ni umuntu w'ikigwari udatekereza kubuza ukuru nawe yabyaye ko nabo nyuma yiwe bagomba kuzagira ubuzima akaba yumva ukabona ko ibyo akora bitegura ko azasigasenye ibyo yavugaga ko yubatse ariko ni mu gihe iyo umuntu ajya kwikunda aravuga ngo nubatse ibi nubatse ibi nta nubwo atanga kredi avuga ati abanyarwanda twubatse ibi ibintu byose ni Kagame ibyapfuye nibyo byitirirwa abandi mu byukuri mukamwumva ko ni ibibazo bikomeye cyane hagatonga abaturage ubukene ni bwose inzara imeze nabi iranuma abaturage ariko barimo barakurikirana ibintu barabibona ko mu gatsiko ibintu bimeze nabi ubita mu baraka rero na Kagame bakaba bagiye kwinjira mu ntambara ikomeye cyane kandi twakurikiranye kandi twababwiye ariko twongeye tubisubiremo abazalendo bubahwe bakururiye Kagame mu ntambara yeruye ibi byose kandi nk'uko tubivuga bikaba bigiye kujya ahaboneka noneho byari bihishe bigahishurwa tukareba imbwa n'umugabo mongere mbisubiremo buri mu generali wese agira intambara ya nyuma rwana yayitsinda akaba mu marishari yayitsindwa agasaba imbabazi uwo bahari bahanganye nkeka ko igihe kiri hafi kugera umuntu bita Paul Kagame agapfukamira umuntu bita Faci akamusaba imbabazi usibye ko uko tubizi Kagame ni ikigwari ntabwo iyo kuraje yayigira ahubwo yakwemera igihugu akakigira umuyonga ariko ntasaba izo mbabazi ariko n'ubugwari rero kubera yuko yaza kubona ko dirus iwe ntago zagomba gucamo abayabihagaritse ntibiba birinze bigeze hano none ukabona ko amazi yarenze inkombe ukabona uvuga ko umuntu bita Faci afite plan ndende hari buze kuganira ariko benshi tugenda tubona usuriro gake gakeya ibi byose muzabibona Kagame ntago bizi rwanize intambara intambara zimuteza ibibazo nk'ibi ngibi aho bamuvana muri defense imisozi yose barayigize imyobo nk'ifuku bari bariteguye barabese mu position rwego rwo hejuru bimwe bajyaga bakangisha babasikare bakabira kera ariko ubu ngubu Faci afite abana badatinya urugamba afite Bazalendo badatinya urugamba kwengejinga umwanzi bakamusanga muri defense ntabwo babitindaho cyane kuko gupfira igihugu nicyo bashyize imbere ahangaha ukabona ko Kagame ino ntambara ntaho azayitsindira nge akitangira nababwiye ko narangije gusoma mapu nkasanga yaraguye mu mazi atagisomeka nawe kandi urimo wabibona ko ari mu kibazo ari muri wasi wasi ibi byose ariko ari byo bigiye gutuma noneho ajya ku karubanda bakamukubitira ahakorobye mu kadeyi nka kamwe ka barafinda ibi byose kandi muzabirebe muzajya muzagiye muzambira muti komanda Francois ibintu yabitubwiye ariko ibi byose twongere tugayeba bose bari mu nzego zifata ibyemezo bakaba nta kintu bakora kugira ngo iyi ntambara itaba nyamara nibamara kwangiza igihugu hari abazavuga ngo twari dufite ubwoba ariko hari abo tuzabwira ngo amateka yisubiramo bigaragara ko ntacyo bize mu byabaye igihugu kimwe kiragishora mu ntambara zizasiga ibintu bikomeye kandi abantu benshi bazagira ibyo bazabazwa mu myanya bari barimo ifata ibyemezo
nkuko bisanzwe rero muri ya gahunda y'ibiganiro bigufi bigufi igihe hari amakuru yihutirwa cyane nibwo tuzatuza tukagituka yaganiraho tukayabasesengura kugira ngo batazagira umuntu ugira icyo ababeshya cyangwa batambukana ariko nk'uko mubizi amakuru tuba tuyafite tuba dukora amanalize impande n'impande muri jebo politike tuba tubireba ariko mwica ari muzi neza ko ya ntambara mwajyaga mwumva Kagame akabeshya ngo nimuryame musinzire ngo umutekano uruzuye ariko uyu munsi wa none ntabwo muri safe banyarwanda banyarwandakazi mvuge ngo abanyarwanda ntabwo bari safe kuko ino ntambara ikaramuka itangiye hazatambuka uwambaye bafunze butine na sentire agasera ibi byose rero muraza kubibona mu by'ukuri ukabona ko agahuru k'imbwa gashobora kuba kari hafi gushya kandi uruhu rwabonye umunyutsi nk'uko bisanzwe rero mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo ubumwe dushimire abatekinisiye kuri radiyo ubumwe dushimire namwe muba mutwumva kandi mutugezaho ibitekerezo twongere kandi dushimire Wazalendo bakomeje kutwohereza amakuru y'urugamba uko bimeze mukomere cyane kandi murwane kuri gakondo kandi mwirinda ivangura kubera ko ikintu bita ivangura nicyo Kagame na RDF bamenyereye bariya bose baba bavuga amagambo ari mu rwango mugomba kubidentifya kuko baba barimo bakorera umwanzi Kongo nimwe baturage amoko ni menshi n'ibyo 150 ariko bose bagomba kubana muri Kongo naho izo ntambara za Kagame yitirira abatutsi ntihazagire ukubeshya ntibazababeshye twe twaramuvumbuye ni wewe n'umuryango we n'aba imperialiste bashaka kwiba amawe ya rubaya ubundi akirwa yigira igihanganye kukabona ko ibyiwe byarangiye murakoze rero naho uta kandi mwibagirwe bakunze baradiye umwe mukajye mwibagirwa gukora subscribe ndetse mukalikinga mukana sharinga ndetse ntimukibagirwe no kuri komantari kugira icyo musiga muvuze kubera ko iyo tuzisomye ariko tugenda tuvana uburyo tugumya gutunganya ibiganiro byacu kugira ngo turusheho kubagezaho ibyiza kandi mugomba akaba ariho tuba tuvuga ngo rero kandi mu by'ukuri u Rwanda rurimo rurekeza amakomeye abanyarwanda urimo bitekerezeho kandi guceceka ni ubugwari kutagira icyo uvuga ni ubugwari ubona igihugu kirimo kinjira mu kaga kangana murakoze rero Thank you.